Tobe fosa me mone. Shiga hi. Zima ango jezebo. Nawe nibu bifite hari nibindi ufite uzane dutwikane nibi. Muragira ngo simana yabohora abantu bataboshye. Muragira ngo simana yabohora abantu badafite ibibazo. Muragira ngo simana yatugirira neza nta kibazo gihari. Imana ivuga ibiriho. Imana ikora ibiriho. Hari ikimana hari ikimana yakora. Batubwiye ko Imana itagikora ibintu bitarashikura. Uyu munsi ibintu byashize. Izuba ritumereye nabi. Ibintu birakaze. Ibintu birakaze Mana. Hamagara Imana itanga akazi. Hamagara Imana iruhura. Hamagara Imana itanga menerivare. Hamagara Imana ikubabarira. Hamagara Imana igarura urugo rwawe. Hamagara Imana mu izina rya Yesu. Uwera, uwera, yewe cyubahiro, uwera nyiringabo, Imana. Njema saa, sasa hivi mubarikiwe sana kwa uwezo wa jina la Yesu, mupate baraka kwa uwezo wa jina la Yesu. Abari burayi, God bless you, muhabese rikubo kandi bujewe mwancokoza na itandeka kubwiriza no mu Kinyarwanda. Hari umwana w'umusirikare uraye akanuye ateza amatwi arimo abwira Imana ngo nzagera ku rwego nanjye mbe umugabo shingirwe mbone urugo ngo yabuze umukobwa mwisi Imana iramuremye. Amena. Imana iramuremye. Wakorera igihugu imbehe ikakwica Imana ikakurenganyira gutese guti guti guti. Hari umuntu wakoze impanuka uduteza amatwi ayikora kuwa kabiri w'icyashize baryamye mu bitaro amaguru araho, ariko Imana imurinze kuba kumugara ngo ajye agenda asunikwa mu igare azarwara ariko avemo akize ari muzima. Imana irinze abanyarwanda urusaku. Imana irinze abanyarwanda urusaku. Eyari mwe ko nuko guhindura idini byose ari kimwe ntawo bahamba mu isanduku y'icyuma ubundi twagahinduye amadini tukiyiziranga, ariko mwese ntawo ushingura mu isanduku y'icyuma tuzagumaho turi, ariko ndabona muhezagiwe, ndabona angirikani hezagiwe mu buryo bukomeye. Abona angirikana hezagiye kabisa. Abona muhezagiwe mu buryo bukomeye. Imana ikijuje uburwayi bw'amenyo. Abora, amenyo abora. Akabora, akavama, akabora. Muri uyu mugoroba Imana irimo irarema ibintu bitagaragara. Nicyo gituma buri muntu wese muhaye uburenganzira narebe kuri telefone yaho isaha igeze cyangwa murebe hari amasaha yose asigaye tugiye kuyamara dusenga. Ari amasaha yose asigaye ngo dubuke tugiye kuyamara dusenga. Mubyeyi wazanye umwana heka umwana
umuntu uri kure ubonye uburyo bwaje fatiraho umuntu twaye imodoka niwe tutemerera gusa ariko umutima we ushobora gusenga kwari abantu bagenda bumva ubutumwa bwiza banatwaye abobo ntabwo tukwemerera gusinzira tutakuburana n'imodoka uhumiriza kuko twe dusenga duhumirije ukanya tugiye kwerekeza abantu bananiwe kujya mu butayu gusenga ndetse n'imisi nibihe nibi bitwemerera ariko noneho Imana yaturemeye ubutayu busakaye burimo amatara buri misima mukanya turaje twibogeka ahantu buri wese mu nguni ye ajya bwira Imana tuwite ndakwemera ukurwanya bizamubera isomo ni wewe wanyiremeye ndi umuntu waremye undemeye imirimo myiza iri joro mbwiye shitani ngo isuka n'agatebo naje ndi imbere yawe izina ryawe rize kuba ryo rishyirwa hejuru jyewe umuntu waremye umugambi wawe ntukabure kuri nge ubugingo bwanjye buhembukira imbere yawe kandi amaso yanjye ndayifuzamo ibyiza amatwi yanjye nkeneye kumva ibyiza jyewe nzikwikosatara iyo mbona nta muhanuzi ndi bubone ndikosatara namara kumva Imana yandyohe nkajya mbwira amatwi yanjye nti matwi ya barakagira umva icyo Imana ivuganye nawe ejo uzumva inkuru nziza biganza bya barakagira umaze igihe nta kintu wakira acira hari abantu rero bataza kubona abahanuzi babagera ni wumva wafatishije Imana neza ujye ubwira ibiganza atacira ujye ubwira amatwi atumva inkuru nziza nibirangiza ukaba uri umukobwa ukuze ukora agapapuro nk'impeta vuga ati ndakwambika impeta mbese wigangahure wikure mu cyiciro wishyire mu kindi wikure mu cyiciro wangu hari ahantu abantu baduteretse ku manywa muzeye zigira inshuti yatuganirije aravuga ngo ibisekuruza by'iwacu nta gahunda byari kuzatugirira nta niyo byari kuzaduha ariko aratubwira ngo intare yo mu muryango wa Yuda aje aravuga ngo byose ndabirangije barakagira wari imbwa y'urutwe uwiteka baramubonye wari imbwa ya twibukiranye ko ndi umunyabutare twicaranye ndi mugenzi wanyu twibukiranye ko benshi twicaranye hano narabavomeye narabashigishiye ikigage narabatahirije inkwi hano hepfo mu rwa Save abandi narabarantumye kubibira voka kwa Kamena hakiriho cya kigo abandi mbategera ifuku muranyambura ariko Yesu abibonye aravuga ati barakagira hezo menesa takirezin kize mora jewe ndakududu yasinga abaramba bayasitse none ndi muri kotorore ndakotororwa n'ijuru Imana nkorera ku manywa na nijoro haguru kuyimera icyubahiro utera haleluya zirindwi ni zirindwi ni zirindwi iyo ni ya kane iyo ni ya gatanu iyo ni ya gatandatu iyo ni ya karindwi zamura ijwi hejuru c'est fini. Jewe nariyemeje abantu bose natabaye bapfuye sinzaburunabara napfuye nanjye abo nashinguye bazanshingure reka nze nkorera Imana nimfa sinzaburunshingura mwese mwarapfushije ndabatabara nanjye nipfa muzantabare munantabarize reka nkorera Imana ntakurama kudapfa sejo bundi shaherimo ndimbwa y'urutwa hano hakurya ku cy'inteko wangu nirwa nsunika amagare ya rubanda hano hepfo mu rwasa mwese nimwambonaga hano mu isoko ry'ibutare hakitwa ku bisima mu kampunga ngo ingeruza yaje bisi yitwa Rwanda igiparika hejuru y'isoko bagihamburira inkweto hamwe hamanuka niba inkweto nsanga ntizisi none turicarana amasimati mwayashyize aha turirarararara nimbunkundi nkundira Imana yewe nimbunkundi nkundira Imana murokore nimbunkundi nkundira Imana nkundira Imana kamire namubonye namami mukobwa we muri hano kugira ngo ndye inyama si ukwajyaga guhuhura uruhu rw'iwanyu mami kwa ba rutoromayo ari ukugira ngo ndye akanyama wangu
naba ngize ngo navumbuye nakwica ifuku bakazimemba singuyu sinambera umugabo sinirwaga kwa sekuru muhurimu nkurawutunyama twaboreye ku ruhu narangiza nkagira ngo zahiye kubera izuba nkajya nzimirira aho ndashimira Imana yandinze uyu munsi we barokore mwe hari abantu Imana igiye guhuza n'abantu babo bari barabuze muri byukura bagirane hari abantu bagiye kurabagirana bagiye guhura n'abantu babo bari barabuze muri iyi byukura bagirane hari abantu bagiye kubona imbabazi z'Imana zibaremeye ibitangaza ibi muvuga ngo ubuzima burakomeye burakomeye se Kristo yavuye mu ijuru ubwo Yesu ari hejuru ya byose ikibazo cyaba hano nuko waba uduteze amatwi utaramwizera ikibazo cyaba kiraha nuko waba uri hano utarakizwa ariko abantu bakijijwe musubize umutima mu nda uwapfuye niwe wazutse kandi ibyo yibwira kutugirira ni amahoro ntabwo ari ibibi soka mureke tukirize katonda ono katonda wa manyi itari ya nguzi mana yacu irakomeye ntirya ruswa roza ngasi isoboro kogero ruganda Mana yacu irakomeye ntirya ruswa. Arihamudurira. Kare nahoze nsoma ibintu bya Sultani Muhammad wa Sultani wa Tahara, soma n'ibya Yesu. Sanga hari ahantu Muhammad yavuze aravuga ngo ngewe Muhammad mfite ubwoba bw'uko abantu Yesu yampaye ntazabageza aho yambwiye ngo ariko ninariro. Uwo Yesu azaza afata abantu be abakomezanye. Turashimira Imana abantu bose bazananirwa ariko Yesu azakomeza. Abanyamadini bazananirwa. Yesu azakomeza. Abatuye isi bazananirwa ariko Yesu azakomeza. Nimba unkunda unkundira Imana. Aje mu kanya twinjira mu kanya ko gusenga. Iti jambo soma iminota 3 gusa tukarisengeramo ndasaba umubyeyi wese ufite urukundo aze dufate buri mwana hano yewe wanjye namugezeho utitaye ku myaka ufite upfa kuba uri umubyeyi n'ushaka we waraye ubyaye uri umubyeyi ndagira ngo buri mwana hano umubyeyi wese amugereho kwa turi imbaraga z'Imana kuri aba bana ariko tunambutse amaso twambutse amaso mu burasirazuba bwa Afrika twambutse amaso tuzamuke dusengera abana bacu mu migabane yose wiherereye ndimba utaza kuzana ibintu by'ubugome ngo we nurabyara ngo ntabugira barakunaniye ureke kuzana ibintu by'ibikomere hano iyo ari wowe byari biriho nawe ngo bagusengere wari kumva uburemere bwabo hari igihe wasengera abanda bawe bakabyungukiramo Uyu munsi wa none sihaye abana uburenganzira abana bacu isirabishe kugeraho babahagarikira ariko jo bundi narakunze we jo bundi nakunze igihugu cyanjye ndongera nkunda umutwe w'abadepite ngo bahugejejeho umushinga wo gushyigikira ubusambanyi n'ibyaha abadepite barirahira batireka birakatsindwa ntibikagere mu gihugu perezida wageje kuri televiziyo aravuga ngo ibyo bintu si ubwo koko ariko mana dukomere Imana mu mashyi none nimba ibintu abadepite barabyanze ubuyobozi bukuru bw'igihugu bukabyanga muhaguruka natwe tubyange dusengera abana bacu twirukana uburaya twirukana ubwohe ababyeyi benshi barababaye ababyeyi barababaye we ariko ngize icyifuzo ku bw'uyu mwana aba babyeyi ko mbona mutegera aba bana murabona hari amaho abafite nimba banayafite muri bakuru muyihanganire ababuzeho muhagara nacyo mwizere twegera aba bana mukoreho turambura ibiganza kuri aba bana kimwe kibashyireho ikindi cyerekeza mu majyepfo ikindi cyerekeza mu majyaruguru y'isi dusengera abana ubu tuvuze iby'abana hari umubyeyi uri mu gihugu cya Belgique mu mujyi rwagati udaheruka kubona umwana we w'umukobwa ntaza aho yagiye uyu mwana we yinjiye mu bintu byo gukina pornografi yirwa yambaye ubusa ariko mbere y'uko dusenga hari marayika umusanza warabyina muri iri joro agiye gutaha asaba imbabazi
hari umugabo wageze ku rwego agatandukana n'umugore we kubera abana ngo aba kandi dufite n'ibibazo abana babaye babi ngo n'abanyina uki bataba basese hari abagore Imana igiye gukiza karengane ku ruvugo hari ababyeyi Imana igiye gukiza uruvugo bamaranye igihe abantu barabikomye abantu barabishometse mwese nibarunaka ngo kuki bameze gutya ariko ntibamere gutya turatangaza itangazo ry'uko hari umwuka wera ugiye gusura abana bacu baheshi beshi tuzakira amashimwe y'impinduka zibaye mana mu izina rya Yesu haleluya Urambike ibiganza kuri aba bana. Kuko ariyo yizubahisha. Njyewe ndambitse ikiganza kuri uyu Imana impaye. Ndamusengeye ngo umurinde kugwa nzira. Ndamusengeye ngo umurinde ubupfu n'ubugoryi. Iri joro twurara ku marembo y'ijuru. Dukwiye kubyuka tukarabagirana. Abana bacu bakabyuka bakarabagirana. Aba bana tubamurikiye Imana. Aba bana tubamurikiye Imana. Abana bacu bari hirya no hino. Tubamurikiye Imana mu izina rya Yesu. Izabikorera. Ubugome buri mu bana, byanga biri mu bana, byorezo bibarimo, turazamura kwizera mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, aba bana bacu, aba bana b'abakobwa, aba bana b'abasore, turabasengeye kugira ngo badapfa urupfu n'agashinyaguro bahagaze, turabasengeye, tubahamagariye yera, tubahamagariye Imana, mu izina rya Yesu, duhamagaye ubutsinzi bw'Imana, duhamagaye icyubahiro cy'Imana, duhamagaye nesha gukomeye kw'Imana duhamagaye imbaraga z'Imana mu izina rya Yesu duhamagaye igitingiro cy'ijuru mu izina rya Yesu imbaraga z'Imana niziboneke kuri aba bana imbaraga z'Imana nibabyuke barabagirane hari abana mu izina rya Yesu bari mu bihugu by'Iburayi bagize mwami ikintu cy'agahinda gakomeye batera umubabara ababyeyi babo ariko muri iri joro duhamagaye Imana twohereje umwuka w'amasengesho twohereje imbaraga zo gusenga muri iri joro aba bana nibabyuke barabagirane turateza akaduruvayo mu biyobyabwenge mu izina rya Yesu abana b'Abanyarwanda bana b'Abarundi bana b'Abakongomani abana b'Abakristo turabasengeye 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 haleluya turohereza imbaraga z'Imana mu bihugu by'Uburayi mu izina rya Yesu aba bana bari muri Polonye bananiranye aba bana bari muri Tanzania turabasengeye mu izina rya Yesu aba bana bari muri Cape Town turabasengeye Imana nikora igitangaza yongere iremera ababyeyi birori aba bana bari Kimironko birasenga mwami turabasengeye kugira ngo bacire bacire ubuzima bw'Imana bacire ubuzima bw'Imana ababyeyi baririra muri Kicukiro ababyeyi baririra hakurya mu ngororero turabasengeye mu izina rya Yesu aba babyeyi baririra mu ibereshi ryo ku Gisenyi turasenze mu izina rya Yesu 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 uri umubyeyi uri ahantu wababaye rwose kubwo gupfirwaho n'abana be mu mujyi wa Nairobi imbaraga Imana nizibasange turabohoje mu izina rya Yesu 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 imbaraga z'Imana nizigera i Bruseli imbaraga z'Imana nizigera Amsterdam imbaraga z'Imana nizigende nizigende zigere mu Bufaransa zigere mu Bubiligi zigere muri Canada zigere i Washington izi mbaraga nizigere kuri uyu mubyeyi wakiriye ibibazo ku bana ari mu mujyi wa Ohio mu izina rya Yesu Yesu imbaraga z'Imana nizimanuke zambukano hakurya i Burundi mu izina rya Yesu rijya yitwa kwirohero rikize rikize mu izina rya Yesu turirukana igisa n'imbaraga z'ibisazi zafasha abana bacu mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu haleluya urakoze Mana urakoze Yesu urakoze Mana ndatangaza intsinzi mu mujyi wa Bukavu kuri aba bana bacu baho bahari turatangaza intsinzi iyawunde muri Kameroni turatangaza intsinzi
turatangaza intsinzi ndagira ngo dusenge turambika ibiganza ku mitwe yacu bimere nka dusenge abana bacu turambika ibiganza ku mitwe ababyeyi nimurambika ibiganza ku mitwe yanyu dusengera abana bacu baryamye dusengera abari ku ishuri dusengera abari mu bigo by'amashuri dusenge za muri sengesho dusenge turababuriza mu byaha bamwe na bamwe ariko n'abaryamye turabasengeye Imana turabasengeye Imana umwuka w'Imana umwuka w'Imana uhindura ibintu abantu ntibabahindura ababyeyi byaranze ariko imbaraga z'Imana zahindura durabana zahindura abana harabaryamye yewe niwanje harabaryamye datuma imbaraga y'Imana datuma imbaraga y'Imana yewe ntabwo nagerayo nta nubwo nahindura ibintu ariko hari imbaraga yahindura ibintu mwizina rya Yesu mwizina rya Yesu mwizina rya Yesu hari imbaraga yahindura ibintu mwizina rya Yesu harababyeyi badaheruka abana babo batazaho baba turasenze mwami ababyeyi bishyuye amashuri ariko ntibazi aho abana babo barengeye hari ibintu igihugu cyanze natwe turabyanze nk'abasenga hari ibintu abatuyobora banze natwe turabyanze nk'abasenga twanze ibyaha mu rubyiruko twanze ibyaha mu rubyiruko twanze ibyaha mu rubyiruko twanze ubusinzi mu rubyiruko dukujeho ibiyobyabwenge mu izina rya Yesu yabone kumwuka ubanukira ibiyobyabwenge nibinukire bano bana bacu mu izina rya Yesu bwonko bwabo nibusubire ku murongo mwa bwonko bw'abahungu mwe mwa bwonko bw'abakobwa mwe nimusubire ku murongo muri iri joro muri iri joro muri iri joro urakoze Mana haleluya iyi njyana y'uyu mwana yakiza abarwayi iyi njyana y'uyu mwana n'abandi babaye nkawe mwami turarema ishimwe mu babyeyi turarema ishimwe mu babyeyi turarema ishimwe mu babyeyi turarema ishimwe mu babyeyi mwana w'intama w'Imana uyu mubyeyi uri gusengana natwe ari gasogi ndagushimiye ko imbaraga zawe zimugezeho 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 uyu mubyeyi uri gusengana natwe mwana w'intama w'Imana ari mu bihugu bya kure hakurya iyo ngiyo mana mu gihugu cyo mu Butaliyani warwaje abana indwara z'amayoberane turoherezayo gukiza kw'Imana mu izina rya Yesu uyu muntu uri hafi y'ibitaro bya Murago yararwaje arongera ararwaza ariko mukiriza abana mu izina rya Yesu kohereje imbaraga z'Imana muri neonatoloji imbaraga z'Imana nizigere muri neonatoloji imbaraga z'Imana nizigere muri pediatri imbaraga z'Imana nizigere mu bana ko bangana kose bavutse badashyitse bavukanye uburwayi mana nikorane n'abaganga bana bacu tubahabwa ari bazima kandi bazatugirira umumaro mu izina rya Yesu twohereje imbaraga z'Imana mu bitaro byo mu Rwanda mu bitaro by'i Burundi mu bitaro byo muri Tanzania mu bitaro by'isi twohereje imbaraga z'Imana urakoze Mana urakoze Mana ko uyu mubyeyi witwa Claire umugiriye neza urakoze Mana ko uyu mugabo witwa Munyankindi umugiriye neza urakoze Mana ko duhawe ihumure ry'Imana dukomeye Imana amashyi dukomeye Imana amashyi ababyeyi tuyivugirije impundu ku bw'izina rya Yesu amina amen amina amen dukomere Imana amashyi mwarubyiruko mwe risengesho ntabwo ripfuye ubusa mugende mwirinde kandi mujye mubwira shitani ngo Imana twasenze nijoro turi muri Anglikani ifite icyo yatugambiriyeho kandi icyo yanditse yaracyanditse icyo Imana yanditse yaracyanditse ongera ukomere Imana mu mashyi icyo Imana yanditse yaracyanditse ongera ukomere Imana mu mashyi icyo Imana yanditse ku buzima bw'urubyiruko rwacu iracyanditse icyo Imana yanditse iracyanditse ababyeyi aho muri hirya no hino ku isi mushimire Imana ku isengesho rya bizera ntabwo rifite ubusa ntabwo icyubahiro turirimbe yesu
kwanyu ninebe ukutaya si inebe waya si nilizelewa nibone sano nilizelewa si arababwira ngo kuguye mugoroba aremye igisha mu rubyiruko nilizelewa ngo abo biyobagiza mubareke ngo nabafata na uzamunanira nibone gutaya si arababwira ngo ahagurukije benshi ngo baze mu murimo we babo banga ngo nawurusha umutima Sawuli ukomeye nibonewa ngo muhugure mutese ninizelewa arababwira n'ikindi ngo arinze urubyiruko Nyafrika kuba mu bunyage ninizelewa arababwira ngo kuri uyu mugoroba arabanejeje ngo kubwira isengesho ribaye urwibutso mu bitabo by'urwibutso mu ijuru mu bitabo by'ubugingo arabumbuye amazina yanyu arayavivuye aya nibone kuta yasirebu nibone waya anibone sanoni arababwira ngo mukomeze mugenzure imitima yanyu kutarebu ngo kuko mwese ngo ntago mwaje kumureba aya nibone kuta arakubwira wowe uba waje ukumva ibyo bavuga uzagende ubisubiremo nk'uko byavuze utongereye nibonewa kuko umuvumo waba kuri wowe nibone sandone gutaya sirebo ninizine waya arababwira ngo kubw'uyu mugoroba arababwira ngo atanze abana b'umugisha ninezenewa arakubwira weho wavugaga ngo ntuzabyara ninizenewa ngo yasekeje Hana weho ntiwamunanira ninizenewa yasi arababwira ngo araguye asubiyemo ngo araguye umurimo we unamwe nimwambare ngo kuko ibihe bigoye bije nibonewa wari kwabe ngo arabazi ngo kandi arabatwikiriye ngo ntabwo yabibagirwa ngo ariko muramunejeje nibone sano wiravuganagana rumve turagushimye wa mana we Urumve turagushimye wa mana we Urumve turagushimye wa mana we Urumve turagushimye wa mana we Yengwa ya mashina yane Aya mashina yabe Yo mashina yane Aya mashina Yewa yo mashina yane Aya mashina Awa yo mashina yane Aya mashina Uriye ayo mashina yane Aya mashina yane Amen Amen Akindi mvuga ririmba ririmba Yes ariko ababyeyi mushimira Imana hanyuma nyaganyeza umuntu kwegera umubwira ngo kanguka wabinkoreye mubwire ngo kanguka byukura bagirane kanguka udufite abantu bigize abapagani ariko bagaragara nk'abafite ubwenge ugasanga twakoze ibintu nk'ibi by'Imana abantu bati kuki ibyo bintu mwabikoze abandi ngo ntibyari ngombwa badashaka ku izina rya Yesu rya mamara abandi ngo kuki ibi bintu mubinyuza waha ubusa ari ibi nibyashangaza wirwa kwigisha uko basambana ibikwiye guca hano ni ibi ubari ibi nabo nabonye birirwa bamanitse batya ngo nimba ushaka kugira utya gira utya ibikwiye gucaho hano ni ibi nimba twabikoze turamaze twavugaga Imana utayemera azajya gushaka Imana yindi
kwarimo twisengeriye ritabura kuboneka mu byago no mu makuba iseruka rukambye ivuga bikaba yategeka bigakomera irwanirira icyubahiro cyayo abadayimoni bagashwigira nyirabarazana zikabirira mu muceri iguha ubuzima abantu bashatse kubukwambura ikugabiza kubaho kandi ubona ubuzima nta buhari iguha guhura n'ibiciro ku isoko kandi byazamutse iyo twari turimo twivugira twebe ngo barakagi ngo ariko murakabye turamaze udakabye njyewe aho menyeye Yesu nibwo amavunja yakize ubundi nari kuzaba umugirwaho kwa Gusitini hejuru y'iba rya kananira hano ku kivumu aho menyeye Yesu niho niyogoshesheje aho numenyeye Yesu niho nambaye inkweto amanywa nijoro nazirirwanye none zone ndacyaha ubu muzi ko twararanye inkweto mutabizi abantu mwese mwararanye inkweto mukomere Imana amashyi subwa mbere uraranye inkweto Imana yaturyoheye tugeze ku rwego turaranye inkweto abantu mwese mwararanye inkweto muhaguruke mutere haleluya gera ku munsi umwe abadayimoni bakakubabaza uzababwira ngo ntingize no kurarana inkweto Imana yanejeje winesha umutwe dayimoni igihima bazimu ni ukubereka icyo Imana yakoze ubu biragoye kugira ngo mbabaze jyewe mubo barasura utubona babayubaho umbwiye ngo uranyicisha inzara nakubwira ko iyanyica iyi save itari nkeye umbwiye ngo urambabaza nakubwira ko nababaye akaruta kugiye kumbabaza umbwiye ngo urambwira amagambo mabi urampamagara kuri telefone yanjye nahita nyifunga ugahamagara ubusa jyewe barakagira n'umbwira ibidahura nashyiramo akadege warambirwa ugahamagara abandi ntaza kwirirwa ntererana amagambo nawe ngo urumva nyine ngo serame mushoze ngo pariki sikirengwa iriya nango avekivu ngo se I don't know inkodesha inzu yawe nkabona umereye nabi ubugiye badore sisiteme nafashe bantu bene amazu turabihanije ninza kugukodesha ntukambaza abana mfite kuko mubuzagaburira ntibarimo ayo nguha ntuzakuramo ayo mbagaburira bene amazu mwigize ukuntu ukajya kwikodeshereza ngo ugira abana banga uzagaburira we mpinzu iby'abana ntibikureba ukuntu mutubabaza wowe mpinzu urindira itariki yuko ishira naho iby'abana uragira ngo se umpayo kujya mbagaburira njyewe nariyemeje nje kugukodesha ukambaza abana nisimba nyigukodeshe bawe se uzagaburira uzishyurira naho kubera sisiteme babagira ngo bagira ngo njyewe mba nakodesheje inzu ntukambaza ibindi uzacunge ko nshyiramo akabari cyangwa ikintu bene amazu Imana irabihanije ntimuzongere cyo muduha inzu mutubaza amafaranga yanyu waya ngo ndumva abo bana ari benshi bawe se nka bya bindi wikodeshereza inzu imbeba zigahita ziza nkaho nazo wazishyuriye ziramvuna muheto ziza zivuye ko mu byo uba wishyuriye zitabamo kuki se atakubaza ngo hazaza imbeba zinga hari n'igihe uzisangamo zigutegereje byagiye abanza akanazirukanamo muhaguruke twisengere yera we muze turebe imbere abaririmbyi bari hera twiringire Imana yacu nizakora imire izirukana satani izategeka isi yose tuzanesha ntidusaba kuko Imana igitwubereye tuzanesha twese tuzanesha ntidusaba duhamagaze
birago hano yemwe tuzanesha tuhamagaze birago hano twigizeyo bino bintu byose dusase birago hano dusenga yemwe uririmbe uririmbe ora Yesu mwami ugira ngo tuneshe twese Konarimba numva amajwi muri hehe Ubundi torero Abuwejejwe muri cyo Tutireka kwikanyira Abantu bari hirya no hino bafite ibibazo by'indwara Tutireka Abantu babonye telefone bari buze kohereza ibyifuzo Batangire bohereze ibyifuzo Abazanye ibyifuzo byanditse namwe mubikusanye mubizane bashire ahagerwa kubishyira ukomeze turirimbe turirimbe iyo ndirimbo tunayivugiramo kugira ngo byose tubigiremo ja uko twese tuba ariko buri muntu wese buri muntu umwitore yababaza kuba muri abakristo mutazi zino ndirimbo byaba bibabaje Aleluya Wireka kwiganyira tugiye gusengura hafi imbaraga nsha Urabimba Shutireka kwiganyira hafi imbaraga nsha Shutireka kwiganyira Kanguka n'ibyifuzo byawe wanditse ushire hano Imbaraga Zana ya diplome yawe wazanye ushire hano tugufashe gusenga Hari umuntu wazanye diplome ngo dusenge Yizana ushiremo hano Uzana ibyifuzo abandi mwandika ibyifuzo byanyu twinjire mu kanya keza ko gusenga tutireka kwiganyira niturangiza tumutunzi bacu abandi bandike kwa za nimero twabahaye ibyifuzo bimwe bijya kuri nimero ya president ibindi mubishyira kuri nimero ya barakagira ibindi mubishyira kuri nimero ya sam izo nimero zose twazibahaye abari hirya abari hino abari kure n'abari hafi ibyifuzo byanyu mubyohereze abo dusanganywe dusenga telefone turazifite muzohereze ibyifuzo turakomeza dusenge Nta kintu cyambabaza ngo kukubwira ngo haguruka dusenge ukagomeza wicaye utarwaye Ibintu byambabaza nkababara Wicaye ugira ute ko twakubwiye ngo haguruka dusenge Barizo umuntu wicaye ngo wicaye ugira ute ko tugiye gusenga Yesu ubwoyesa Ntimucokore gusenga we Ntimucokore gusenga Magurukiriza uwo muntu ubona ntacyo arimo akora niba atarimo yandika ibyifuzo Aleluya muririmbire Oraho Aleluya Yesari amena Kugira ngo tuneshe Tuneshe ibiryo rage Hari umuntu bibye imodoka Hari umuntu bibye imodoka amaze igihe yarayibuza duteze amatwi kandi akurikiranye amasengesho Imana imugaruriye imodoka ye bamaze amezi ane yarabuze Imana ishimwe Ikorere Ikorere umwambiriye Ndetse ubwenge n'umutima Ubwenge n'umutima Ikorere umwambiriye Yesu Ndetse ubwenge Ndetse ubwenge n'umutima Dori manda, dori manda Dori manda sinavuze Nta kintu cyambabaza ngo kukubwira ngo haguruka dusenge bikakunanira Twese twirirwanye Ntawagiye kuryama twese twirirwanye haguruka dusenge Twese tuba Ntawakwibeshye ngo ajye kurya Tugire dusenge Haguruka ku mwanya ku maguru yawe dusenge Tutireka kwiganyira Urabw'imbaraga Tutireka
Shukireka chane Shukireka kwiganyira Urabi mbaraga Shukireka Shukireka kwiganyira Urabi mbaraga Aba Yesu bishimira Izina rye ryiza Niyo riwukiza Mushonjeri na uhaza Mushonjeri Imani nimehuraza Imani yiwo Yiwe mushonjeri Irakora ibintu tutatekerezaga Mushonjeri Imani imirareme byishimo by'umutima Biruru Imani irimirakora ibintu mutatekerezaga mwebwe Ijyo baboya Yesu Ihora Tugiye gusengera abantu baterwa n'imyuka mibi ya buri munsi Tugiye gusengera abantu bafite abana barwaye kandi barembye babazanye batambuka hano Abantu bafite abana harimo abana bagugaye babazane hano Abantu baterwa n'imyuka mibi ya buri munsi y'ibisekuruza Batambuka baza bapfukame hano dusenga Hari imbaraga zakubujije kwiga Hari imbaraga zakubujije kwiga utazi impamvu Hari imyuka yakubujije gukora ibyo ukwiye gukora Hari ibintu bikwiba amafaranga utazi uko biyatwara Ariko turi imbere y'Imana Ababyeyi mufite abana barwaye mwicaraho dusenge N'abandi bafite ikibazo cyo guterwa n'imyuka mibi yaba bari hano hafi n'abari kure tujye mu mwuka umwe wo gusenga twinjire mu mwuka wo gusenga Tugire vuba vuba dusenga twinjire mu gihe cyiza cyo gusenga ngo hari umuntu ushaka kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza akava mu byaha waje hano adakijijwe nansange hano ari umuntu ushaka gukizwa kava mu byaha akaba umukristo agakizwa mumumbwirira nsange hano aze tumuhuze na Yesu aze tumuhuze n'umusaraba wa Kristo aze tumuhuze n'ubuzima kandi nawe uduteze amatwi udakijijwe uze wakire Kristo uzukizwe abantu barashaka guhunga bagakira bakakira ubuzima bw'Imana Yesu ibyiza yakoze mbifite mu mufasha Imana ishimwe cyane ibyo ibyiza yakoze mbifite mu mufasha Imana
imani shimwe cyane ibyo koko ibyiza yakoze ifite mu mufasha imani shimwe cyane bijura bera baza muri kanzu Yesu Yesu gazatwa mbere kamba ryubuki tukwitegure kuko azagaruka vuba imani shimwe Aleluya bijura bera bijura bera baza muri kanzuba Yesu gazatwa mbere kamba ryubuki tukwitegure kuko azagaruka vuba imani shimwe Odore ibyiza yakoze ibyiza yakoze bifite umufasha imani shimwe iwe iwufasha iwufasha mu bintu byose bikomeye haleluya imani shimwe iye imibabaro imibabaro yanjye yose ndi kwa Yesu we ahinduri iyo mibabaro ngwane zeze Imani shimwe kuko yumva amasengesho Imani shimwe Haleluya imibabaro yanjye we Imibabaro yanjye yose ni kwa Yesu Yesu we ahindura iyo mibabaro ngwane zeze Haleluya Imani shimwe kuko yumva amasengesho Imani shimwe Twavuze ngo duhamagaye abantu bazanye abana gusengerwa abarwayi. Turavuga ngo duhamagaye abantu bazi ko bose baterwa n'imyuka mibi. Bahora barwana n'imbaraga mbi. Baze bapfukame hano. Impamvu tubigenje gutya nuko tugiye kumara kanya dusenga. Bo kuko bafite abana ntibashobora guhagarara nkatwe. Tubashyiriyeho imikeka ngo baze kwicara bumve basenge bumve Imana. Hanyuma ndasaba abantu muri hano gusenga tugasengera iki gihugu cyacu twese nta muntu urya ibintu bivuye mu ijuru turya ibivuye mu butaka twagabiwe imvura n'Imana dusenge duheshe igihugu cyacu umugisha imvura igwe mu gihugu hose imyaka yere twongere twirire yewe nkunda ibiryo umuntu uzambuza ibiryo Imana izamutangire ku marembo y'ijuru Yewe ntasenze ndirira wangu ariko nanasenze mba mbibona byabaye nk'ibibamo bundi duhamagariye uva nabaho nibwo bwa mbere ngiye gusenga mfite document kanze nange nkubera umuhuza n'Imana nzaba ndora ntange iby'Imana yavugiye hana byumvaga ntabyumvaga abantu Imana yarayifatanye ibintu by'imiti mubizane tubitwikane n'ibindi mubibangukane tubivange n'ibindi tubitwike kiraho ngaho kiraho nta muntu wemerewe gusohoka nuri hanze mu murekereye kwashyizaho akanya karambuye ngo nimburi busohoke usohoke tugiye gusenga hagarara kuwo muryango umuntu gukomangira twatangiye gusenga umubwire ngo hoya nasikia ruga gani mama shimama tuombe ndugu vipi mama waguruka dusenga karabaye ndasaba umuntu wese ase nuwe de prasa gato avaho yiriwe bishakishe wi deprasse uvaho wiriwe ho gato ahangaha muhihorere umuntu wese afata ikintu cye akijyana ko hari abantu batarakizwa amaboko bakijejwe umutwe ariko amaboko n'amaso ntibyakizwa shakoshi yawe uyifate muri make tekera uruhago rwawe tekera uruhago rwawe dusenga nta muntu wemerewe gusohoka dusenga nta muntu wemerewe gusohoka kandi tutaravuga ngo ame
nta muntu wemere gusohoka umuntu wese tutaramubwira ngo subira mu mwanya wawe. Ndifuza abanyamasengesho bose aho baturutse mu gihugu hose, umuntu wese uzi ko ari umunyamasengesho atambuke kuri uyu mukeka ahagarare hafa, twinjire mu kanya keza agasenga. Mwihorera rire, nimba bamuhaye ibere mwihorera rire, kurira biremewe. Umuntu wese niyi deplace ku buryo uzajya ugira ukabona ku ruhande rwawe n'amuzi, ngagira ngo n'umuntu utazi gusenga arabimenye. Udashoboye kuvuga amagambo menshi nka barakagira nka Herman nka ajya avuga ngo mana turi mu masengesho yitwa kurabagirana, nanjye mpa kurabagirana, ndashaka kurabagirana, ibyo birakunanira. Kuvuga ngo mana ndashaka kurabagirana, ibyo birakunanira. Turashaka gufata akanya tu nitwumva isengesho ricitse turasoza. Ngo hari abantu bacikanywe, niyo makuru twabonye kuri message, ngo nabo bifuza gutanga amaturo. Iyi nimero ni ya Pastor Solange Manishimwe, 07 8 67 85 89 07 8 8 67 85 89 Manishimwe Solange. Abantu bifuza gutanga amaturo, baba bari hafi, baba bari kure, diaspora nyarwanda hirya no hino, ngiyo nimero mukwiye koherezaho amaturo. By'umwihariko abangirikani, mukwiye gutura mu itorero ryanyu mugatura mukavuga ngo twaraye ku marembo y'ijuru murangirikane, tubonye Imana kuva twabaho nibwo bwa mbere. Mutanga iryo turo n'ikindi gihe kandi mujye muhora, turavuga bari kure, mujye muhora mwohereza amaturo kuri iyo telefone y'umushumba wanyu, babahesha umugisha. Abatagira yo musengera ejo ni kuwa gatandatu, tuzasoza kare. Abantu bose bashaka kwakirwa, bashaka kwakira bakaba abakristo badagira madini, muzaze babakire, nimupfa muzabona bavugira amasakaramenti. Hari ikindi? Nta kindi. Dini riragushyingira, rikagushyingurira, rikanagusengera. Izina rya Yesu Kristo rifite imbaraga katika jina la Yesu. Rero nk'ubu mwe mwatwaye umwanya w'abandi Dorifasi hariya mugende, abaririmbyi ba hano mutanga umwanya mu bashyitsi, muvemo mugende, dore aho dore umwanya nguriya abayobozi bacu, muhe abashyitsi umwanya, gira utya nimuhe. Mwebwe sinabarenganya mu rutwana nk'uyu mubyeyi wicaye, uricaye cyangwa urapfukamye, reba nk'umukobwa nkawe w'igikara nkawe cyo kwa Kanjogera, urahukanuye amaso nk'umuntu utetse amandazi yashiriri yabuze amavuta, baravuga guhaguruka ukicara. Ubusa urugo rw'uzarushobora umugabo nakubwira gukaranga ntuzabitogoza. Gira utya. Iya myanya ntirimo ipfu busa, mwatanze imyanya abantu bakisanzura tukisenge. Abaririmbyi ba hano mwatanze imyanya mukavamo aho mukigira hirya mugatanga iriya, cyangwa ubishoboye akabona hari umwanya akigiraye. Dusenge. Amarembo we. Amarembo ne yuguru. Amarembo we. Amarembo ne yuguru. Amarembo niyo. Amarembo Amarembo niyo. Ewe mbega umunezero we. Mbega umunezero tuzagirayo, nitugerayo. Amarembo tokazobe fose. Amarembo we. Eterno solo la bakita so. Amarembo niyo. Amarembo niyo. Amarembo niyo.
amarembo niyo adeperi amarembo amarembo niyo sayo nitemba amarembo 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 niyo eperi amarembo amarembo niyo aye go sayo nitemba amarembo amarembo niyo aye asambure doti amarembo amarembo niyo aye beko munezi Nezera tuza tsai Gizina ya Yesu Kristo rifite imbaraga Pasore na force mo de imani kora Ninde ne force sa Gizina ya Yesu Kristo rifite imbaraga Haleluya mwereka tuse imani kora Mwereka tuse imani kora Mwereka tuse imani kora Haleluya haleluya mwereka tuse imani kora Gizina ya Yesu Kristo rifite imbaraga Iyewe mwa imani kuzuze Kwana nziza ngwa imani kumbire Yewe se Kasenga na chuza urase Tosela la makita Kandi se Kasenga na chuza urase Tosela la makita Kandi mwerege imani Tosenga na giza tutere Tosela Mana izina rya Yesu tangira dusenge Yesu tangira uzamuri ijwi ryawe dusenge izina rya Yesu turagushimira uzamuri ijwi ryawe dusenge izina rya Yesu ahuri hose zamuri ijwi Bonegezawe ngeye zamuri ijwi Wituza zamuri ijwi dusengane Aho uherereye hose zamuri ijwi ryawe dusengane Ibintu byarahindutse Zamuri ijwi ryawe twingingana Imana Wiceceka zamuri ijwi Izina rya Yesu Haguruka tugenda genda dusenge Maga izina ry'Imana Dusenga Dusenga Imana Yesu Yesu Duhamagara Imana izina rya Yesu Cyubahiro cy'Imana kibe kuri twe Baraga z'Imana zibane natwe Izina rya Yesu rifite imbaraga Izina rya Yesu rifite ubushobozi Izina rya Yesu rikiranga Izina rya Yesu ryuzuye ubwiza Izina rya Yesu ryuzuye gutsinda Izina rya Yesu ryuzuye ubushobozi Izina rya Yesu rwana rigatsinda Haleluya Imana niyongerize Imana niyongerize Imana niyongerize Imana ntizadutererana izina rya Yesu yewe ndimbere y'Imana izina rya Yesu izibaraga Imana muri aka kanya izibaraga zituhasi abamama baraguhamagaye abapapa turaguhamagaye aho wapfukamye se urubyiruko ruraguhamagaye aho uri mu buriri bwawe se Ahuri mbere y'igitangira imbaraga Ahuri muri sarabana baryamye kiri imbaraga y'Imana ishoboza Turakumena kuya Turakumena kuya Twinjiye mu kanya keza ko gusenga Twinjiye mu bwiza bw'Imana Twinjiye mu isaha yo gusenga Iyi ni isaha bera basenga Ni isaha irimo idushyikiriza igihe cyiza cyo kwegera Imana Mu gicuku cya nijoro Aho bibaye mu gicuku turi imbere y'Imana Naho biri ku manywa turi imbere y'Imana Turahamagara Imana mu izina rya Yesu Turahamagara ishobora byose Hitabura kuboneka mu byago no mu makuba Imana y'amahoro n'amasezerano Imana y'icyubahiro cyinshi Umubyeyi w'abantu bose Imana yabizera Imana yabizera Imana yabizera mu izina rya Yesu turasenze duhamagaye Imana yera duhamagaye ubutsinzi bw'Imana icyubahiro cy'Imana n'igiseruke kugira neza kw'Imana nikugaragare mu izina rya Yesu uri Imana yacu bwite uri Imana ikiranuka ikabigaragaza uri Imana yabizerwa abantu bakwandikiwe aya masengesho abantu nibabyuka barabagirana ababyeyi nibarabagirana mu izina rya Yesu abagabo nibarabagirana mu mibabaro y'igihe kirekire abakora nibarabagirana mu izina rya Yesu
baragaze imana niziboneke mu izina rya Yesu utware imana nibugaragare mu izina rya Yesu cyubahiro cy'imana nicyoneke turahamagara ikabura kuboneka mu byago no mu makuba umuntu wese ku rwe ruhande uturindira abaturage muri icyo gihugu Yesu nange nicaye imbere yawe Yesu nange ndi imbere y'ubwiza bwawe Yesu nange ndi imbere y'amaso yawe Yesu nange ndi imbere y'ubutware bw'Imana nange ndi imbere yo gukiranuka kw'Imana nange ndi imbere y'intsinzi y'Imana duhamagaye Imana muri iri teraniro duhamagaye Imana muri ubu buryo bwo gusenga mu izina rya Yesu umuntu wese ku rwe ruhande ahamagaye Imana turarwanya karande y'abadayimoni turarwanya imyuka mibi y'ukuzimu turarwanya gukora kw'abadayimoni turarwanya imyuka y'ukuzimu turahamagara imbaraga z'Imana turahamagara icyubahiro cy'Imana turahamagara ineza y'Imana turahamagara ubutsinzi bw'Imana imbaraga z'Imana niziboneke icyubahiro cy'Imana nikigaragare turahamagara intsinzi y'Imana turahamagara amaboko y'Imana turahamagara kunesha gukomeye kw'Imana umusaraba wa Yesu umusaraba wa Yesu bohoka bohoka hacira kubohoka hacira kubohoka datura ubuzima datura amagufa datura intsinzi datura kubaho datura amagufa y'Imana datura ubutware bw'ijuru datura imbabazi z'Imana turarwana mu izina rya Yesu turaburana gakondo turaburana gakondo iyi ni weekend abasinzi bagiye gusinda ariko natwe turi imbere y'Imana uko umusinzi yashoyeye kaza kunguka gusinda natwe dushoye gusenga twunguke urukundo rw'Imana twunguke imbabazi z'Imana twunguke kunesha kw'Imana mu izina rya Yesu turasenga ndasenze nicaye imbere y'Imana nicaye imbere y'Imana zamuye amaboko muri iki gihugu cyanjye zamuye amaboko muri iki gihugu cyanjye mu izina rya Yesu ndatura imbabazi z'Imana ndatura kunesha kw'Imana ndatura intsinzi y'Imana mu izina rya Yesu Kristo ifite imbaraga n'ubutware mu izina rya Yesu Kristo ifite kunesha gukomeye mu izina rya Yesu Kristo ifite icyubahiro kidasanzwe ndatura ubutsinzi bw'Imana mwana w'intama w'Imana hari ibintu bidasanzwe mu gihugu cy'igihugu cy'u Rwanda hari ibintu bidasanzwe aya mapfa ntabwo twayigeze ntabwo bino bintu twabyigeze ariko niba tukugiriyeho umugisha mu izina rya Yesu niba tukugiriyeho umugisha mwana w'intama w'Imana turya ibiryo bivuye mu butaka tunywa amata kuko inka zarishije tugirirwa neza kuko imvura yaguye turya kawunga kuko ibigori byeze turya ibishyimbo kuko twabihinze bya bindi byose Uwiteka tubona umuceri kuko byakunze ibishanga nibimara gukama tuzaba abande turasenze Mana niba ari n'ibyaha twakoze benshi muri twe twihannye wababarira igihugu ariko tukakira umugisha w'Imana bindi bikorwa twabikora imirimo yose mu gihugu irakorwa ariko nta wajya kutuzanira imvura mu ijuru nta wajya kutumanurira imvura dusabye imvura itica abaturage dusabye imvura itangiza ibintu dusabye imvura izikagwa kandi abatsinzi bakagarukana icyizere nubwo hari ibyapfuye ariko aho bigeze hari icyo Imana yakora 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 batubwiye ko Imana itagikora ibintu bitarashikura uyu munsi ibintu byashize izuba ritumereye nabi ibintu birakaze ibintu birakaze Mana ibintu birakaze turasenze kugira ngo Imana irengere igihugu irengere abanyagihugu irengere isi irengere abanyarwanda irengere abatuye isi mu izina rya Yesu Hallelujah. Mwizina rya Yesu Kristo ryose imbaraga
vuga ko ari igihe cyukanye vuga ko ari igihe cyurushye turasenze mu izina rya Yesu turahamagaye amaboko y'Imana duhamagaye gutsinda kw'Imana turahamagaye igihe cy'Imana duhamagaye kunesha gukomeye kw'Imana Imana nibane natwe muri aya masengesho Imana nibane muri iki gicoko cya nijoro aya masaha ashyira isaha cyenda turatera ubwami bw'ikuzimu turatera ibirindiro by'abadayimoni mu izina rya Yesu ndataka ibirindiro by'ikuzimu ndataka ibirindiro by'abadayimoni ndaka ibitero bitunguranye mu birindiro by'abadayimoni ndaka ibitero bitunguranye mu mbaraga z'abakonikoni ndabuza amahoro mbaraga z'abarozi ndabuza amahoro mbaraga z'ikuzimu mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu abadayimoni bahagurukiye kuboha abantu oya oya hamagaye imbabazi z'Imana hamagaye ineza y'Imana Imana we Imana we urakoze Yesu Imana se wa Yesu urakoze ntimucogore gusenga nkicecekam icogora gusenga ntabwo byemewe zamurijwe dusenge icogora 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 Topene Endo grai Yes Simen Come tu sende Endo wa Come tu sende Come tu sende wachire mugisha w'Imana Sende manda ya shaidi Come tu sende wachire gukora kw'Imana Come tu sende wachire imirimo y'Imana Hallelujah Tuzamuye ibintu byifuza imbere y'Imana Tuzamuye igisekere cy'ibyifuzo Hallelujah Yesu Kristo Come tu sende Hamaka y'ubwiza bw'Imana hahano Yesu sende Senga, Itanga menerivare hamagara imana ikubabarira hamagara imana igarunde rwawe hamagara imana ngizina rya Yesu uwera uwera yewe cyubahiro uwera nyiringabo imana duhenda Yesu imana mutigisa wiruka daimoni duhenda Yesu imana Yesu turagutwira Yesu duhenda Yesu imana turazamura ibyifuzo imbere y'Imana turazamura ibyifuzo imbere y'Imana abantu bakwandikiye uwiteka abantu bakwandikiye Imana itareba nk'abantu tubizamuye imbere y'Imana kubw'ububasha bw'iyera turasenze duhamagaye Imana mureke dusenge igiceceka gusenga parufe usenga senga wabuka dusenge winanirwa gusenga turazamuka imbere y'Imana genda usenga Duhamagaye ubwiza bw'Imana Imana ibigenza neza Imana ivuga bikaba Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo icyubahiro cyinshi Data wa twese ukiranuka murengezi wacu ku mwuka Hamagara Imana wicogora Hamagara Imana wicogora Hamagara Imana yego Hamagara Imana wicogora gusenga Hamagara Yesu aze Hamagara imbaraga z'ijuru Hamagara gukora kw'Imana Hamagara icyubahiro cy'Imana zamuka dusenge senga senga turagutwika senga ntabwo turi gusenga ngo abantu baturebe gira ibintu wanga ahubwo turi gusenga Imana ya yindi cy'igitondo gira ibintu wanga ireba hihereye mu mutima kareba abantu bayo ko bababaye gira ibintu wanga ku buzima bwawe Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo niyo duhamagaye gira ibintu wanga gira ibintu wanga gira ibintu wanga ku buzima bwawe Imana yahagaze mu iteraniro gira ibintu wanga mu bana bawe gira ibintu wanga byange izina rya Yesu haleluya kwisha imigambi y'abazimu mwihagaye Imana duhamagaye Imana byange
izimbaraga zimaze igihe zarakubabaje Yesu mu izina rya Yesu ibintu bihora bikwata akabyange iyi myuka iwari kubuza amahirwe yawe yange izimbaraga zituma utagira ibyangombwa bikugeza ku cyo ushaka zange hamagaye neza y'Imana izimbaraga zituma utabona promosiyo zange hamagaye ubwiza bw'Imana turagira ngo tugire ibintu twanga muri iri joro uburwayi bumaze igihe ku mugabo wawe bwange banga byange Imana itanga ububasha byange byange turi imbere y'Imana gira ibintu wanga gira ibintu wanga ndagusabye wituza ndagusabye wiceceka gira ibintu wanga gira ibintu wanga mu izina rya Yesu gira ibintu wanga gira agasuzuguro wanga wiceceka gira ibintu wanga hanga ubusinzi bw'abana banjye nanze imbaraga z'abarozi ku buzima bw'abana banjye hanga ubusinzi bwo mu muryango iwanyu imbaraga z'abarozi ndabona ubusinzi bwo mu muryango iwanyu imbaraga z'ubukene ndabona ubusinzi imbaraga za karate imbaraga z'izizima byange pepu byange rekura byange rekura wambaraga mbiwe hanga kubura ubwenge wiga hamagara imana byange mbabwira byange imana idakirane byange byange ngo yibagirwe imirimo gira ibintu wanga abantu bakoreye imana ibintu wanga haleluya gira ibintu wanga hamaganye imbaraga za karande zange imbaraga z'ubukene zange imbaraga z'ubutindi n'ubutinganya imaranye igihe turabyaza mu izina rya Yesu ubw'uburwayi bwange ako gasuzuguro k'abadayimoni kange imbaraga z'uburwayi imbaraga zihora zikwata kazange turasanze ubwo bukome buhora bukwirukanwa bwacu izo manza uhoramo zitarangiye byange ibyo bintu byange ndakwinginze anga izo manza uhoramo anga uwo mutwe uhorana atura ubwiza bw'Imana ku buzima bwawe natura imbaraga z'Imana ku buzima bwanjye ndashaka kumva amajwi atura imbaraga z'Imana ku buzima bwawe atura imbaraga z'Imana byange byange gira Imana ko wanze guhera iwanyu hari ibyo namaganye ku buzima bwanjye irukana uburwayi buhoraho hari uburwayi bwanze kuva mu muryango nibande babyara bapfusha ni iwanyu nibande batarama mu muryango ni iwanyu nibande babuza abantu kubaho ni iwanyu nibande batabaho ni iwanyu nibande babyara abana bapfa ni iwanyu nibande badahama mu ngo ibyo bintu byange byange no ku muryango wawe byange byange uduhiyere kwa rizima udukore ku maso udukore ku maso gira ibintu wanga izina rya Yesu muri iri joro gira ibintu wanga muri iri joro wituza wituza ndaguhendahenze muri iri joro wiceceka turi imbere y'Imana muri iri joro hamagara Yesu aza arebe hamagara Imana Haleluya. Hamagara Imana. Haleluya. Hamagara Imana. Hamagara Imana. Byange rata. Byange bikupite. Byange byishime hejuru. Imana ishyigikiye gusenga kwawe. Imana ishyigikiye umurimo wajemo. Imana ishyigikiye imirimo wanga. Senga. Hezekiya yarasenze. Imana yanga urupfu. Ananiya na Safira. Ab'itorero basenze. Imigambi yabo irahishurwa. Ibisambo birashira mu nzu y'Imana. Senga. Mwami twungura ubwenge n'ibitekerezo uko twagusenga bikagushimisha ndakwinginze hamagara ntabwo dushaka kugusenga ku munwa gusa oya ntabwo dushaka kugusenga ku munwa gusa mwami iyo sereri idakira yange ku munwa gusa anga iyo sereri idakira anga iyo kanseri umaranye iminsi anga iyo kanseri anga iyo diyabete umaranye igihe byange byuka urabagirane byuka urabagirana mama urabagirana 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 byange
Zamagayo kisa bw'Imana mu izina rya Yesu. Zemene akas. Byange. Shasi wasika. Turabyanze mu izina rya Yesu. Byange. Sanina wasika. Byange. Twanze gusengesha Imana mu rwa gusa. Saniwa. Urunuru yimirwa bagaragara b'Imana. Hano havugiwe amagambo y'Imana. Haleluya. Ukandara cyahavugirwa. Hano havugiwe amagambo y'Imana. Haleluya. Avuzwe n'abasengera, avuzwe n'abantu bakomeye. Haleluya. Haleluya. Nanjye ndahicaye. Hari ibintu nanze mu izina rya Yesu. Ibintu bimaze iminsi bisobekeranye. Oya ndabyanze. Ibintu bimaze iminsi byarasobekeranye. Ndabyanze. Bimeze nka swigaraze z'imodoka. Ndabyanze. Yesu duhamaga ubwiza bw'Imana ndasabira ibitotsi abantu babibuze hamaga Imana hahara abantu bakire gusinzira guturutse ku mwami Imana ifunguza amarembo y'abakozi b'Imana itameze nk'abantu hari abantu bacuruzaga bagakiranukira Imana uyu munsi shitani yarabavangavanze uyu munsi none ntibazi icyerekezo hari abantu bakoreye Imana baririnda uyu munsi ntibazi uko bigenda mugisha w'Imana nutumanukire mugisha w'Imana nutumanukire ndahamagara umugisha w'Imana ndahesha umugisha abana b'Imana ndahamagara umugisha w'Imana mugisha nudufungure Imbaraga mbizasi zihagarara mu izina Yesu turaguhamagaye mwami turaguhamagaye aka kanya kanone mwami twumva abantu basenga wiceceka wakwambaje Yesu niba nibyo usengera byashize haleluya bwira Imana ngo umucyo wawe nuze Mana hamagara umucyo w'Imana Yesaya 60 murongo wa mbere byukura bagirana byukuve mu barozi b'iwanyu byukuve mu businzi bw'igisekuruza cy'iwanyu duhamagaye ineza y'Imana Haleluya. Duhamagaye ubwiza bw'Imana muri iki gihugu. Duhamagaye kurabagirana muri iki gihugu. Abagabo musengera igihugu. Haleluya. Abagabo nimuzamure isengesho n'amaboko. Muzamuke mu isengesho. Murambuye amaboko yanyu niko Bibiliya ivuga. Ngo ndasaba ko abagabo basenga hose barambuye amaboko. Haleluya. Aho umugabo n'umusore bari. Waba wicaye cyangwa uhagaze rambura amaboko mu gihugu cyawe usenga ubwira Imana ngo Mana turakeneye umugambi w'Imana Imana niyihishure bimenyekane ko mu masengesho y'iminsi itatu mu ijoro ryo kurarana n'Imana Yakobo ati singura kuruta amayi umugisha marayika mufate ntumurekure habwe icyubahiro Yesu habwe icyubahiro mwami Abagabo nimusaba Imana. Imana ibahe uburyo. Dusenge natwe. Abagabo benshi barasuzuguye kubera nta buryo. Abagabo benshi babuze ijambo kubera nta buryo. Nibyo nakubwiraga Yesu. Mu buryo Yesu. Abagabo murambura amaboko dusenge. Dusengera abagabo bagenzi bacu. Turirira abagabo bagenzi bacu bataraye bavuye mu byizerwa bagabo murire musenge murambura amaboko abagabo bagenzi banyu mwibuka mubavuge mu mazina mubwire Imana tugarurira bacu baguye twagira abagabo mu rusengero bakoraga ibikorwa by'Imana baritangaga hani butare turabazi hirya no hino ku isi turabazi uyu munsi ntibagikunze ibintu by'Imana twongere dusenge dusengere abagabo bagenzi bacu abagore mudufashe natwe turabafasha mu kanya
abagore nimudufashe dusengera abagabo wasanga nuwa warimo wasanga nuwa murumuna wa warimo wasanga nuwa wabereye marena arimo wasanga nuwa murumuna wawe nuwa mukuru wa warimo wasanga nuwa nyoko wanyu nuwa nyoko senga arimo senga wasanga numugabo wa nyoko arimo senga zaniwa babyeyi nimudufashe nimudufashe nk'abagabo tuzamukire hamwe dusengera abagabo batuye isi dusengera abagabo b'abanyarwanda ibintu turimo tugenda tubona birakabije ubwicanyi buri mu bantu burakabije ubugome buri mu bantu burakabije ubugambanyi buri mu bantu burakabije imyitwarire iri mu bantu irakabije babyeyi nimudufashe dusengera abagabo umubyeyi umwe nafate mikorofone n'umugabo umwe afate mikorofone bazamure isengesho ababyeyi badufashe natwe turaje tubafashe nubona umuntu kuri ruhande yacece tumubaze ngo koko udutabye mu nama abaduteze abo turi kumwe mu masengesho onulayini nimudufashe dusengera abagabo sengera babagabuzi sengera babasoruzi zamura isengesho kwa wa mugabo w'inshuti y'umugore w'inshuti yawe zamura isengesho mu izina rya Yesu umugore umwe nimumuhe mikorofone umubyeyi umwe nimumuhe mikorofone wumva afite umwuka wo kuzamuka ngo asenge nimureke dufatikanye iminsi itatu tuyimaranye hano ntawe twariye ngo tumucure ntawagiye kuryama ngo agusige tumaranye iminsi hano turaza kuhirirwana imana yemeye kuturengera banza ukomere imana mu mashyi yebaba we imana yemeye kuturengera banza uvugiriza imana impundu mama zamura amashyi yawe twumve ndimo ndabona marayika w'imana yageze aha iri terano ryuzuyemo abamarayika benshi ndimo ndabona inyanja icikamo kabiri nkumva ngo ijwi rivuga ko hari abantu bari bafite ibintu bimeze nk'inyanja imbere yabo imana iciyemo inzira abantu babonye inzira mu nyanja izina ry'imana niryubahwe izina rya Yesu yego imana y'amaboko magari imana ikomeye cyane yego imana yakwizerwa yego inyangamugambo gukora inyamaboko isa w'impfubyi inyacyubahiro umupfakazi data wa twese umukuru mu bakuru murengezi aya wasa weta cyubahiro turi ababa sikuwa cyubahiro cyubahiro nasima igode mani cyubahiro cyubahiro siwukara capa twese abantu batubwiye ngo dusenge turagutumiye iki gitondo twongeye kukurarika mwami Yesu uri Imana itatwumvira ubusa uri Imana itaduhakanira uri Imana itaduhakanira izina rya Yesu nengera ubwoko bwawe tabara ubwoko bwawe gira icyo ukora hindura amateka hindura uburyo izina rya Yesu iki gitondo twongeye kuburana twongeye kurakarana duhakaniye abadayimoni duhakaniye sitani mu izina rya Yesu iki gitondo tubahoze abagabo iki gitondo ntabwo bakwiye kugirwaho ububasha n'amaboko y'umubi mu izina rya Yesu turakwinginze byiringiro bidakoze isoni imana yacu bwite ireba kure n'abugufi ntitwara ibikomeye iki gitondo twongeye kuguhendahenda ongera utabarane natwe ongera urwane ugaruka ongera wigaragaze ongera uturwanire intambara
Urambuye ukuboko kwawe. Haza gushaka k'umuntu wese. Urakoze turakwakiriye. Shimwa Yesu. Yeah!
Turagushimiye Yesu. Igitondo nk'iki ngiki turagushimiye. Tugushimiye Zepi Fosame Mone. Yumva gusenga. Tugushimiye Mingo Zabo. Itabura kutwumva ngo twitabe. Tugushimiye Meni wa Yasisa. Ibimenyetso byatsenze. Tugushimiye uburyo uwiteka nyiringa imana. Ufite umugambi mwiza ku itora ryawe. Tugushimiye uburyo ufite umugambi mwiza ku itora ryawe. Izina rya Yesu. Komeza wivuge. Igitondo cyiza cy'umusezo. Komeza wivuge. Kitubere icyigisha. Izina ryawe rihimbazwe. Ani wa yasiri mangos. Urakoze mwami. Baize mendos. No shikandoza. Debini fo. Ani wa yasisa. No kizemo. Oui. Oui. Komeza dusenge. Ndakumva data. Ndasaba ko muhaguruka tukongera tugasenga. Ndagira ngo muhaguruke twongere dusengere indirimbo. Abantu bose Imana ivuze bahuye n'ibibazo. Batekereza ko bahuye n'abagizi ba nabi. Abantu batekereza ko bahuye n'abagizi ba nabi bakabakorera ibyamfura mbi. By'umwihariko abantu bibwira babizi ko bahuye n'ibyago byo kugumirwa no guhura n'imyuka yo kugirirwa na muzane bya bintu muzane bya bintu dusenge dutwike ziriya mbaraga muzane kiriya gicupa cyaya bice kirimo bya bindi ngikiriya munsi mukizane mukizane abantu bajya bababwira ko mu bantu haba mutuntu n'utundi mukagira ngo ni ibikino ibi ni ibicupa byuzuye imbaraga ariko kugira ngo abantu b'imana babohoke mana ifite gahunda yo mutagira ngo twapfundikiye gutyo gusa muri ibintu dufite hano tobe fozame mone shiga hi zima angozezebo nawe niba ubifite hari n'ibindi ufite uzane dutwikane n'ibi muragira ngo si imana yabohora abantu bataboshye muragira ngo si imana yabohora abantu badafite ibibazo muragira ngo si imana yatugirira neza nta kibazo gihari imana ivuga ibiriho imana ikora ibiriho ndagira ngo mbabwire ngo nutemera n'urukwavu uzemera ko rukurusha kwiruka Takazo befoza memone wistan. Hari umuntu wazanye ikibiriti hano? Bidahi. Hari umuntu twigize kubwira ngo ajye kutugurira ikibiriti. Ibi bintu turabitwikisha inkwi zikomeye. Toshando kizemo. Dobize grai. Hanyuma nimumara kubitwika. No wistan. Aho mubitwike muhitemo atwara biriya byifuzo twasengeye. Nabyo mubitwike.
uyu mwotsi utumbagire tubwire imana ngo mana twagusenze ibyifuzo nabyo turabitwite irivu ryabyo nk'uko muri umwana wa Aburahamu yabonaga hari buze kuvamo abandi benshi muri ibi byifuzo mwivu ryabyo havemo igifatika ishimwe kandi uko bino bintu bishya abantu bahuye n'izo mbaraga babohoke hari abantu bahuye n'ibyago bambukana imigabane bariho imbaraga z'uruzingo barazinzwe n'abazimu iri joro imana ikubohore aya manywa imana ikubohore iki gitondo imana ikubohore uyu mugoroba imana ikubohore hari abantu bambutse bambuka baragiriwe nabi n'umwanzi ariko turi imbere y'imana hari amaboko y'imana abasha kuturamira tukakira imbaraga z'imana bwira umuntu kwegere ngo dore amasaha yo kubohora nyeganyeza nk'abantu barindwi babwire ngo amasaha yo kubohoka arageze amasaha yo kubohoka arageze amasaha yo gusubura urwaho harimo iki amasaha yo gushumura urwaho ibyo noneho umuntu aranakoraho akumva amashanyarazi aramufata sumura urwaho hari uwambwiye kare ngo barakagira ngo witonde ngo utwo tuntu twanjye turakaza twahita tukwica turagakara dukara n'ikize iyo dukara imana ntiba yatubonye ntabwo aba yatubonye sha njyewe imana yangiriye neza nzayivuga imana yangiriye neza nzayamamaza imana yankoreye ibikomeye nzayamamaza imana yanyijije karande mbi nzayivuga imana yankuye umwaku nzayivuga nibinaba ngombwa nzabizira niniwa tandowa sibe nibinaba ngombwa nzabizira niba naba ngombwa nzapfa imana yangiriye neza umutima wanjye uranyurwa imana yangijije ubuswikiri ndabibona imana yangijije ubumayi wabo ndabibona imana imidu y'ubuntu umuntu ndabibona ntabwo nanjye nimbona umwanzi w'imana nzamurwanya nimbona umukunzi w'imana tuzakorana bini ando zimi nimbonaho bavuga imana nzajyayo nimbonaho batabishaka nzajyaho babishaka ahari abantu bakeneye imana niheshe nimbona ushaka imana nzamusanga nimbona ukunda amasengesho tuzasenga nimbona ukunda ijambo ry'imana nzarimubwira nimbona uwanga imana nzamubwira ntiwarihemukiye amen toshika ndoza hi ongera unyeganyeza abantu nka batandatu ubabwire ngo isaha yo kubohoka irageze isaha yo kurwa sumururwa gizayo sumururwa bohoka sumururwa pakuza befoza memone wista aiwa neshika ko wicaye wangu ko wicaye njyewe murabizi tumaranye iminsi itatu hano banza no kwiborosa ntabyo nzi ndasenze numva hari imbaraga imvuyemo ijwi rirambwira ngo imana hari imigambi y'abadayimoni yangije ijwi rirambwira ngo hari imbaraga imana ikubitiye ahantu hatagaragara abantu benshi mugiye kuzura amashimwe mu kanwa kanyu ijwi ryambwiye abantu bahuma bahumanye ijwi ryambwiye abantu bahumanye imana igiye guhumanura kandi ikabahumanura ngiye kumva numva imbaraga zishizemo numva isukari nshizemo nirukanka njya gusaba ikintu nywa ndakibura impamvu mubonye se amavuye kuzana fanta ngo nyigotomere ntagira ngo hari ikindi kibazo kibaye numvaga ari isukari nshizemo ariko ndumva ubuzima bwongeye kugaruka ntumbaze uko bigenze bya bintu byabaye kuri yesu ndabyumvise nanjye numvise hari imbaraga imvuyemo nagira ngo se nta bintu bisohotse mu bantu bwira umuntu kwegera ngo imana irwanya aho utabona shibiniyo memone wa henikiya zime hagiye kuba izindi mpinduka mu isi yacu hagiye kuba izindi mpinduka hagiye kuba izindi mpinduka komera imana mu mashyi hagiye kuba izindi mpinduka sanane wa yasiririma anita anita bifazi mi henene wa
Anyone? Ububasha bw'Imana nibujyane nama. Toke so baraga z'Imana nizisohokane nama. Was ugende mutwika iryo bintu. Natwe turasigara dusenga. Nimubona bimaze gushya bimaze gukongoka. Umwe muri mwabanguka atwara ibyo izo mapro nta gaciro zigifite zarangije kwandi kugusomwa n'ijuru agaruka nazo. Mugende musuka hari ubundi. Sanzuri mwiza. Mana we sanzuri mwiza yewe mana we sanzuri mwiza mana we sanzuri mwiza yewe mana we Nimwongere volume mugezaho aho yes Sanzuri mwiza yewe mana we Sanzuri mwiza mana we Sanzuri mwiza yewe mana we Sanzuri Mana we sanzuri mwiza yewe mana we Ndagira ngo sabe n'undi muntu ufite ibintu hano wumva warangije kumaramaza nabishyira bari abakozi b'Imana babitwika yiyombe gake amuhereza babitwika yi amu atware babitwika ko hano harimo abantu batatu bagifite imiti y'abazimu Ayiwe sanzuri mwiza mana we sanzuri mwiza yewe mana we sanzuri mwiza mana we sanzuri mwiza yewe mana we sanzuri mwiza mana we sanzuri mwiza yewe mana we sanzuri mwiza Mana we sanzuri mwiza yewe mana imirimo yawe mana we sanzuri mwiza yewe mana we sanzuri mwiza mana we sanzuri mwiza yewe mana yongwa araja bigenze neza araja bigenze neza Yesu bahindura ibyanze guhinduka
Imana yacu ni ya Dawidi Dawidi yitegereje Imana arayireba aravuga ati Imana yacu ni ya Dawidi yitegereje Imana arayireba Dawidi yitegereje Imana arayireba arayireba aravuga ati Imana yacu ni ya Dawidi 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 yitegereje Imana arayireba aravuga ati Imana yacu ni ya ayo abanyukundi kizabarwaye arayireba abanyukundi gaburira abashonje arayireba arayireba aravuga ati Imana yacu ni ya Dawidi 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 yitegereje Imana arayireba Dawidi Dawidi arayireba yego arayireba nibyo aravuga ati Imana yacu ni ya ayiwe warabyukundi irinda abapfakazi arayireba abanyukundi irera impfubyi arayireba abanyukundi kuzaba abana ngo arayireba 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 aravuga ati Imana yacu ni ya Dawidi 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 yitegereje Imana arayireba ati nziki arayireba ati nziki arayireba nibyo aravuga ati Imana yacu ni ya agira ngo iki aravuga ati Imana yacu ni ya agira ngo iki aravuga ati Imana yacu ni ya ugize ngo iki aravuga ati Imana yacu ni ya ayiwe warebye ukuntu irinze u Rwanda arayireba arebye ukuntu irinze abana arayireba ukuntu igaburira abantu bashonje arayireba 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 aravuga ati Imana yacu ni ya Dawidi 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 yitegereje Imana arayireba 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 aravuga ati Imana yacu ni ya iyo warebye ukuntu irinze aba bantu arayireba ayirebye murangirika arayireba arayireba aravuga ati Imana yacu ni ya Dawidi Dawidi urarira yagajyaga gace yagajyaga gace aravuga ati Imana yacu ni ya uzikurinda Mana we Mana nyiringabo Mana uzikurinda Mana uzikurinda Imana izikurinda yemwe barokore Imana izikurinda yewe nyiringabo uzikurinda Mana we yewe mubyeyi we uzikurinda Mana we none mvuze ngo iki none mvuze ngo iki ndavuze ngo mvuze iki Imana izikurinda yemwe ababyeyi mwe Imana yaraturinze cya gihe bikaze yewe nyiringabo uzikurinda Mana we yewe
nyiri juru uze kure na bana we uze kure yewe mubyeyi we uze kure nawe mugabo we uze kure yemwe basore mwe namwe bagabo mwe uze kure imana izikurinda uze kure imana izikurinda uze kure basita soranje uze kure imana yarakurinde cyagiye biri bikaze nange barakagira imana yarandinze ibintu byanshanze yewe gakobwa we Imana yarakurinze ibintu byagucanze yewe mama we uzikurinde yarakurinze ibintu byagucanze ngaho ngino dutambe ngaho nyinira imana yewe musore we cyagiye mu bushi imana yarakurinze igukiza za ndwara none muri muzima yewe nyiringabo uzikurinde mana we yewe nyirijuru Manurera,
manurera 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 Tambiri mana wongeru yitambire tamba tambiri mana wongeru yitambire tamba tambiri mana badayimoni bigaye tamba tambiri mana kibyimbye kibende kwe tamba tambiri mana iyo mitsi yawirakira tamba yewe mubyeyi we tamba yewe mubyeyi we tamba yewe musore we tamba mani bahumugisha tamba haleluya we tamba kanda mena we Hallelujah. Hallelujah. Imani shim. Tamba. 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 Muri hano. Turahari. Kona areri angesha ati cyarimwe numva ziri. Hallelujah. Hallelujah. Mwicare twumve Imana. Eto zelo la defos. Yirigora
ikiri yavuganye namwe ati niwe wenyine atushoboye kuzemone wista atushoboye kuba yahindura amateka yanyu nyirigwabwira ngo yemwe bwoko bwe nigwabwira ijambo rivuze ngo yemwe bwoko bwe yemwe bwoko bwe nigwabwira ijambo rivuze ngo yemwe abahamye ku bapfumu umwe nyirigwabwira ngo nimuza aho ari abagire neza barengere aravugana n'abahemba kiyagwa n'amasaye aravugana n'ababyeyi babiri muri ino teraniro basambanye n'abapfumu arababwira ngo yemwe yemwe nyirigwabwira ijambo rivuze ngo uyu ni umunsi wanjye wo gukira the people za memone wisanga hiya aravugana n'umukobwa umwe muri ino teraniro wasambanye n'umupfumu atumva yewe akubwire nyirigwabwira ijambo rivuze ngo uyu munsi ni umunsi wo gukira nyirigwabavugana namwe ati eto zarorova ati yemwe yemwe nyirigwabwira ijambo rivuze ngo uyu munsi ni umunsi wo kugendererwamo kwanyu nyirigwabwira ijambo rivuze ngo ushaka gukira rimuze gukira babwira ijambo rivuze ngo ushaka gukira rimuze gukira babwira ijambo rivuze ngo yemwe bwoko bwe yemwe bwoko bwe nyirigwabwira ijambo rivuze ngo ikimwungukije ni ukubamenyesha ibyo nyirigwabwira ngo yemwe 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 nyirigwabwira yemwe ndangwa susirengo arabwira mwega mwaza mbemyasika mwasambanye n'abamemone n'abapfumu nyirigwabwira ngo nekize rome mumemone gosaye nyirigwabwira ijambo rivuze ngo mushake amashumba mwature kwa kwabwira ijambo rivuze ngo yemwe yemwe nyirigwabwira ijambo rivuze ngo mwukaze emone gosaye ati mwagiye mugiye kwivuza imyuka mibi babashyiramo indi ndetse uyu munsi wa none bamwe murimo murazemo na gusaye murimo murabona ibimenyetso byo gusara arababwira ngo yemwe yemwe niba utihumanuza vuba niba wabwira ijambo rivuze ngo musaze mwihuse niko niba wabwira nawe hari abarokore bakiri hano muri iri teraniro ni ikinyarwanda kivuzwe bantu mudukurikiye bantu muri hano n'abari kure bantu bakoze ibyaha bakabikorana n'abapfumu mana igihe cyose bataratura iki kintu nta mahoro kandi namwe mwa bapfumu mwaho muri turabibasiye mu izina rya Yesu mutwicira abantu gusa mubabeshya Yesu ko adukiriza ubuntu ubundi ibindi bigenda bite nka bya bindi umuntu asenga ngo mpa amafaranga reka tuyabasabe turebe ko muyada nta mpano y'Imana igurwa ntakira umugisha ku buntu uzabishyuze se mwayakura ntakira umugisha ku buntu bibiliya mwahera ubuntu namwe mutangire shaka umuntu ufite agahinda gakabije wese uzapfukamira n'umuntu uzi umuntu we urwaye depression azamupfukamire dusenge umuntu wese ufite agahinda kamutera no kwiyahura katuritse imitsi y'ubwonko ngo hari indwara dusigaye turwara zidafite zitari indwara zituruka kuri ibyo bintu ubu agahinda gakabije iraza gufatanya n'abantu turi busengere bari mu hirya no hino ku isi bafite agahinda gakabije turaza gusengera umubyeyi witwa mama Mireye ufite ibibazo nk'ibyo turasengera umubyeyi uri hano ufite umugabo ufungiye muri gereza y'impanga ufite agahinda gakabije nawe ko urugo rwe rumaze igihe rwototerwa n'umudayimoni niko umugore yarambye kumwamisha mama Imana ikugiriye neza ku buryo muri iyi minsi mugiye kumva imbabazi za perezida uwo mugabo nawe agatahamo hanyuma mwebwe abafite ibyishimo namwe bikabije nimuhaguruka dusengere abafite agahinda gakabije none wani wani kimwe kimwe
akanaga hinda gakabije ibyishimo bikabije muhaguru nabafite ibyishimo biringaniye mwese mbese muri make abantu bose badafite agahinda muhaguruke dusengera bafite agahinda gakabije namukecuru kwashaje ubagahinda gakabije wagakuye cyangwa utabyumvise neza ukecuje gusengera iki umwana urwaye nawe arwaye agahinda arwaye munda yitwa nde yitwa Jomus yitwa Jomus ndayishimiye mana iyi nda ya Jomus binyuze mu kwizera kwa mukecu tuyihesheje ubuzima mukecu najye kwiyicara atazaza mu bibazo adafite agataha bijyanye ahubwo Jomus nagira ubuzima ku izina rya Yesu Genda wicara Seng nawe ufite agahinda gakabije ubuse ko ushaje ubabajwe ni agahinda gakabije mu bana bawe ntibagufashe uyu nguyu cyangwa nawe umuze Uncle bafite murambabaza mwebwe iyo tuvuze ngo muhaguruke dusenge mwamwumva aritwe dufite umugongo twenyine mwaje twahekana biga ababyeyi wa bantu wabasaba umutobe benze bakahugura uyu muntu wamwikenye ikijumba ku mbuga ntakwirukankana muhaguruke dusenge ni ubuntu mwese ko tumaranye iminsi aha uretse fanta nyoye kandi nakore nkawe wanywa nkenye nayo yananiye ibyo uriya we yaboroze turabemereye nimurire nimurire biremewe no gukira agahinda kurira bibamo niba uduteze amatwi ahantu uri wakwiherera uri mu modoka parika ku ruhande urire ijambo mu kintu cyitwa gukira ibikomere no kurira bibamo nimurire bitwaye nimuririre imbere y'Imana biremewe Alila ando Haruwigeze avuga ngo byago ntugahera ariko kandi ntukabure Ibitubabaza bibaho jewe nigize kubabara mvishorongi namaguru nisanga ndi kukamonyi ntazi uko nahageze Ayiwe Kandi ubwo ngo naringiye kara Yesu ndazubara jya kamonyi Ahitwa rwa mushumba Nawe warufite akenge kagarutse Nawe warufite agahinda gakabije gakabije gusa kana iyongereho gakubye kabiri gukabye hari abantu bari hano bagifite umutima w'urukundo ngo dusengere aba bana b'Imana twohereza amasengesho mu birere bine by'isi eto hereza mikorofone Sam uhereza mikorofone Pastor Solange yes hanyuma aba bantu babiri batuzamure aribo baturangaje imbere hanyuma natwe dusenge mwarangije gutwika bya bintu byaturaguritse byabaze mu bashwiragi ukomere imana amashyi haleluya uzi kuvuka ukabura uwo wita so ukabura n'uwo wita nyoko wagira ngo urashatse ukabura aho washatse ukabura naho wavutse uzi gushaka umugabo wari uzi gushatse umugabo wagera imuhira ugasanga ni impyisi wagira ngo ni impyisi nibura ugasanga ifite amenyo y'imikaka wagira ngo urayacitse ikakuzingiraho umurizo ikagikuruma gahoro gahoro ukaburaho werekeza uzi kugira amasezerano yo kukujyana mu mahanga imana igasohoza amasezerano kugiye mu mahanga wahagera ugira ngo ugiye kurongorwa cyangwa ugiye kurongora ugasanga ahubwo niyo birutwa n'inda yawe ko yavuyemo ukibaza naje mu mahanga naje kuzimu ubu hari abantu bicaranye umubabaro babuze niti kibacyura ngo bagaruke mu gihugu cyabo kubera bahuriye n'ibyago bibwira ko bagiye gushaka abagabo bageze aho bari basanga rimwe na rimwe basha Yesu umwana w'Imana ariko turohereza imbaraga z'ubutsinzi bw'Imana ngo aba bantu niba hari inzira Imana ikingo niba ari ugutaha ibacira inzira bitahire nimba kandi ari uguhindura abo bantu bahindure nabo bakire umutima w'imbabazi z'Imana
uzikuva mu gihugu ugiye gukora ukagenda ukamara imyaka itatu ine itanu imahanga abantu bazi ko wagiye gukora urara ku ikarita bazi ko wafatishije ukabura na telefone yahamagara iwanyu warabuze n'amayiniti ubwanwa bukakwereraho ukagira ngo washinze umusigiti uri hake simvuze ko abahagi batere ubwanwa bubereraho niko bavuga ni umuco wabo barabikunda ukazana ubwanwa utari hagi ugatereka kubera no kubura yo kwiyogosheje abantu bakajya bagira ngo wabaririye mu mahanga nawe warabuze icyo uri uzi kubyara abana bose bakakunanira uzi kubukora wowe n'umugabo n'umwese mukora mwarangiza igihe cyose mukajya muhorana karago mutagira n'amatora yo kuryamaho kandi mukora uzi gutekera umuntu ibiryo wabitereka ku meza aho kubirya akabikumenaho uzi gusiga ugiye ku kazi wataho ugasanga uburiri bwawe buryamyemo n'uwo mutavanze umutungo ibintu biduteye agahinda ni byinshi uzi gutunga abana bane udafitiye n'imboga z'imbogere umwana akajya kubwira ati ntuzongera kumbyara mama nkwiyame n'ikindi gihe umwana akihanukira akakubwira ngo ntukongere kumbyara ndagira ngo mwigire hino mu mpereke y'abantu bantu mubabwira ngo nimukomere Imana irabakunda ndagira ngo abantu bazi gutanga keya muze hano ndababuze n'ukuri abantu bose nabo nta keya muze gutanga Yesu arabakunda nibi naba ngombwa umwiyegamize umubwire ngo Yesu aragukunda nimukomere Imana nibagirire neza komera Yesu aragukunda Imana irakubaha nubwo iminsi kubabaje Imana iragukunda nubwo ubona ibikubabaje ari akangari komera nubwo ubona wowe ibyo udafitiye ishusho Imana irayifite nimumere bano bantu keya yewe uduteze amatwi wikwigirira nabi numvise mu Bufaransa ngo hari abantu wo kwiyahurira bashyizeho mu Bufaransa hari abantu bashyizeho kwiyahurira ukajya ku kiraro ukarangiza ubuzima aho kugira ngo wirushye baragushyingura nshya wamereye uno muntu ukayo ukamubwira ngo uyu munsi byanze ariko ejo bizemera uzi gushaka umugabo uzi ko ushatse umugabo bugacya mu gitondo umwerekeza indera agahinda saga ibintu biteye agahinda ni byinshi ibintu bibabaje ni byinshi uzi kubyara abana icumi bose bagashira ugasigara utagira n'uko amazi yo kunywa uzi kubyara abana babiri bose uzi ko ari abana ubyaye ugashiduka umwe ari se w'ibintu byose ukajya uhora utwuhembwa utwishyura ibyo bangije ibintu biteye agahinda ni byinshi uzi kwiga amashuri ukayarangiza ukadepoza ahantu icumi ukadepoza ahantu makumyabiri wajya kugura irindazi muri karitsiye bakagupfunyikira mu gipapuro wadepoje ukibaza ukuntu icyo gipapuro cyageze muri karitsiye akabyagutera no gusara hari umuntu wagiye kugura irindazi bamupfunyikira mu gipapuro yadepoje ahantu aribaza ati nk'ubu cyageze aha gito uzi saa kumi uzi gufunga gukora iduka ujya kurangura kabiri mu kwezi ukagera ku rwego usigaye wihishahisha no kujya kurya ukajya kurya ku muntu uzi w'inshuti ya uzi kurya ari uko waterefonye uzi kuvuka uri umuntu muzima ugasanga uri umwana reka nigireyo hatagira ugira ngo ntunze urutoki ugasanga uri umwana ungana n'uyu warangiza ugasanga amaraso yawe yaranduye nta ruhare wabigizemo ukaba uri wa generasiyo yawe wumva ipfuye ukumva nta buzima uzagira ukavukira mu maraso ahumanye ukavukira mu bwandu utazi uko bwaje cyagutera agahinda se wakibura kandi aho bibereye bibisa uzi ko agahinda nawe ugasiga amavuta papa uzi ko agahinda nawe ugafura
ariko umva uko Bibiliya ivuga. Iravuga ngo mbonye kubabara k'ubwoko bwanjye, nonaha ndahaguruka ndasubiza mu mahoro wo bacunira ingoni. Mana nikuremera amahoro y'umutima, Mana nikuremera ibyishimo by'umutima, Mana nikuremera umunezero kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro no gusuhuza umutima k'umukene. Ongera unyegerera uwo muntu umubwire ngo Yesu aragukunda. Amen. Yes, nyuma y'ibyakubayeho Imana iragukunda. Yego. Uzi kubona akazi muri banki warangiza ugasanga hiyongeyeho zero, umuntu abikuje 200,000 ukamukubisa 2,000,000 ugasigara wishyura 100,000 1,108,000 ukitwa indangare kandi utariyo. Uzi kumva ngo wararambagijwe inkwano barazizanye ugategereza umuhungu ugaheba. Uzi kugira imyaka 38 abo mungana babyaye 4 yo nakwihangana kwiyahura birabanga. Njyewe nigize kugira agahinda gakabije nkajya ngenda nsepfura ngo mu muhanda, nkajya ngenda nivugana fata 3 nongeraho 3 bigahita bibyara 6 nkahita nkuramo 6 bikabyara 0 nkahita mbura igisubizo nkahita mvuga nti naho mukanya ngenda ndapfa mu muhanda mvuga ni mwongera mumbwirira abo bantu ngo Yesu arabakunda. Yesu arabakunda. Byuka urabagirane. Mucyo wawe uraje wirira. Mucyo wawe uraje komera. Mucyo wawe uraje wirira. Mama wirambarara umucyo wawe uraje. Mucyo wawe uraje. Nimukomere Yesu arabakunda. Amen. Nimukomere natwe ubwacu turabakunda. Amen. Imana ibohore ibabohore. Ukuboko kw'Imana kubabeho. Tubahaye keya. Atwita ziva. Alleluya. Alleluya. Imana ituremere yongere ituremere. Babyeyi muzamura isengesho mudusengera Imana. Mana data twese Mana nziza Mana ikomeye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo turi imbere yawe nyakubahwa Imana. Uri Imana idukunda, uri Imana ikunda bene data, uri Imana ireba mu mitima, uri Imana yomora inguma, uri Imana imara agahinda. Mu izina rya Kristo Yesu nyemerera nyakubahwa Imana, ni womora ubwoko bwawe, nugire neza abana bawe mu izina rya Yesu. Akayisaha Mana genda genda, gira neza abana bawe Uwiteka, wabamara kano gahinda. Ni wowe gusa abana b'abantu ntacyo bakora, abakomeye ntacyo bakora. Mu izina rya Yesu usibye imbaraga zawe, ijambo ryawe ribabohore, bohoreye imitima, bohoreye imitima Mana, bohore ubwoko bwawe. Genda genda Uwiteka, abakobwa bari imbere yawe bafite agahinda, nuko abamara aka kanya mu izina rya Yesu. Hari uko wabigenza Mwami, uri Imana ikura ku cyavu, uri Imana kwiringirwa. Ijambo ryawe rivuga neza Mwami Mana, ngahari kurira kwararira umwana w'umuntu ariko bwaki impundu zikavuga. Nyemera ababyuke barabagirane, nyemera Uwiteka agira ibihe ntibaragirane, ntibarabagirane. Reka ubwiza bwawe dato barasire, aka kanya niwe barasire. Imbaraga zawe Mwami mu izina rya Yesu nizibarasire Uwiteka, hari icyo wakora Mwami Mana. Turakwinginze, turacyari imbere yawe tukwinginga kugira ngo wombore ibi bikomere Mwami. Iyi mitima irababaye, iyi mitima irashavuye, iyi mitima Mwami Mana ifite ibikomere, ariko data nyiri ibihe nyemerera data utanga amahoro, tanga umunezero, tanga ibyishimo muri iyi mitima Mana. Agirire neza Mana. Hari byinshi byabateye agahinda, hari byinshi data byabakomerekeje, hari byinshi Mwami Mana mu buzima banyuzemo, ariko Imana ihindura ubuzima mu izina rya Yesu. Wigeze uhindurira ubuzima umunsi umwe Hana? Hana yari afite agahinda gakabije mu izina rya Yesu, kugeza igihe asenga ndetse Mwami Mana ijwi ridahinguka, ariko umunsi umwe umumara agahinda, ngataha ameze neza, ava ku musozi Shilo
ameze neza kuko hari ijambo yumvise wamubwire ku musozi Shiloma turakwinyize kugira ngo umurengere rengere ubwoko bwawe Imana buri wese data n'umurengere reka mwami Imana data utabare rengere ubwoko bwawe bahumurize imiryango ntiyabahumuriza abakomeye ntibabahumuriza ariko wowe mwami hari icyo wakora mu izina rya Yesu turakwinginze kugira ngo barengere turakwinyize mwami kugira ngo barwanirire igikundiro cyawe koko kwawe kwiza imbaraga zawe ubwiza haleluya barengere mahali barengere gira icyo ukora mwami genda gira icyo ukora uwiteka nubohore nugire neza ubwoko bwawe ijambo ryawe mwami ijwi ryongorera mu mutima niridatangira ibihe niribongorere nyemerera uwiteka ubagire neza kuko Imana ikomeye buri wese mu mateka ye buri wese mu mibereho ye turagushimiye mwami kuri Imana yo muri nguma turagushimiye mwami ko hari icyo ukoze turagushimiye uwiteka kurengera ubwoko bwawe habwa icyubahiro kandi uwiteka agira ibihe komeza ubagire neza bongere bagire ibyiringiro kandi bizere kuzabana nawe urakoze Imana uri Imana yomora birashoboka ko umuntu yakomorwa na mugenzi we kandi dafatire ngiye kubarengera ngiye kubatabara ngiye kubarwanirira ngiye mwana Imana kubasubiza agaciro kabo ngiye witeka agira ibihe kubaremera amateka mashya ngiye mwana Imana kandi witeka ubaremera bokwizera barwaye mwami babasha kubafasha kwikorera imitwaro ubarinda indyarya ubarinda biyoberanya ubarinda abegegeza ubarinda babasenyera babasenyera gereza y'agahinda gakabije ubarinda babatonekera imitima ahubwo ubahe ababasha kubahagera ababasha kubatega amatwi ababasha kubasengera ababasha kubikorera imitwaro kandi Mana Data tubasabiye imbaraga zinesha imbaraga zinesha gahinda mu izina rya Yesu dushingikirize kuri wowe nyine kuko uri umutabazi w'abagutabaza kandi witeka niwe muvunyi w'abagahungiraho bose nutanga umugisha kuri abo bantu arabasha buri wese ugiye gukanguka nyemerera data abamurikirwe nawe cyampa mwaba Imana data igitondo iyi saha ukabona imbaraga zawe icyampa gakanya mwaba Imana umucyo ukabarasira icyampa gakanya mwaba Imana bakishima icyampa gakanya witeka bagaseka basekejwe nawe kuko Sara yigeze guseka ari we umusekeje mwami yarasetse hari icyo wabikora mwami nabo bagaseka mu izina rya Yesu birashoboka ko hari ushavujwe n'indwara yanze gukira uri Imana ibasha kuvura ubikorere kwiyubahisha womoreye imitima kandi uhiremera icyizere cy'ubuzima Mana Data igihe kimwe ijambo ryatubwira ngo baho niba ubahe kubaho rero babeho bafite ibyiringiro muri Kristo urakoze Yesu nujya utanga ijambo ry'ihumure mu izina rya Yesu amen komera Imana amashyi Mana ibaho umugisha urimo buracya twakire binguye neza Odette ashima Imana hanyuma namara gushimira Imana turasaba abantu bari online tuzasoza amasengesho ejo saa 9 mukanya saa 9 ngo twahageze saa 10 nubundi turakomeza mukanya biraza kuba ari online dufite umuhanuzi w'Imana witwa Nyirapasika ni ufite rinoteraniro mukanya saa 4 mukadomo kuko turasoza saa 9 ngo ni ukuvuga ngo abantu batahakure iki gihande araza kuruhukira igitsina gore kino gihande iki gihande kiraruhukiramo igitsina gabo ngo nukuvuga abagabo n'abasore baraba baraha abagore n'abakobwa baraba bari hano hanyuma abantu bafite abana barabatwara hano inyuma kugira ngo babone uko bita ku bana babone kwa kundi
gutyo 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 hanyuma ababyeyi n'abakobwa hari igihe uba ari mu masengesho murabona yuko turi mu ntangiriro z'ukwezi imana bakaba bo bagiriwe neza bahembwa ukwezi kwabo kwabonetse byakunze bahembwe ubwo nabo mbese amahoro y'imana aza kubana nabo hanyuma turaruhukira hano abagabo ababyeyi abasore n'abagabo hano ababyeyi n'abakobwa ahangaha ababyeyi bafite abana baraberekaho bajya kugira ngo baze gufasha abana babakorera isuku bagire gute hanyuma iyo ntebe ingana n'igitanda iyo ntebe ingana n'igitanda uryame agira umuntu gusakuriza abashoboye gutaha mutahe turabahendahenze bya bindi turindira ngo saa saba saa munani muzaza saa saba turi gusoza mugaruke mwakire ubuhanuzi bwanyu nyirapasika nta kindi azanye ni ubuhanuzi imana yamuhaye buri muntu wese ahubwo utazagira amahirwe yo kwicara imbere ntazavunisha umuhanuzi ubwo mujye musigamo akanya hano hagati nakenera guhita akandagira ku ntebe ngo akomeze buri ntebe mujye musigamo umwanya hajye havamo umuntu umwe gutyo kugira ngo ajye akahagararaho anahita akomeza ajye guhanura kugira ngo mutamutinze imana ibahe umugisha hanyuma mu byo twafatikanyijemo ndabashimye mu byo twafatikanyijemo ndabashimye uza kubona inshyushyu itarimo amazi ejo nka saa saba n'igice ariko umurokore azaba yingejejeho murokore uzabona inshyushyu itarimo amazi ejo nka saa saba n'igice azaba yingejejeho ndebe ko nakongera ngahembera tuno turaso dore turanshira hanyuma inyama ntago nzishaka pastor Solange yaraziteguye kandi nta muntu se mwitonde nta muntu usoje amasengesho ry'inyama nta n'uyasoje ry'ubugari isosi iyo bamwitogosheje keretse iyo wabuze kugira ariko iyo uriye inyama unaniza igifu iyo uriye ubugari ukurura aside mu gifu ubutaha nzabigisha iby'imirire kugira ngo tujye tubasha no gusenga kuko abarokore benshi turwaye ibifu byavuye mu masengesho bitewe n'uko twaheshoje tukabura uko tugira yego turabashimiye mu byo twafatikanyijemo dushimiye itsinda rya zaburi nshya dushimiye itorero rya Anglikani dushimiye abanyamasengesho dushimiye ubuyobozi bwose mu byo twafatikanyijemo turabashimiye umuntu wiriwe imbere y'abantu ntahaburira amakosa kandi bitagenze neza kuri wowe ngira ngo harundi byashimishije icyo ngusabye ni ukutubabarira kuko nta muntu wakwirirwa imbere y'abantu ngo ahabure amakosa mbasabe nga munsanyuwe mumbabarire niba hari ibitagenze mutubabarire hanyuma ndenge nini mama ndenge nini niwiringuye neza Odete uje gushima imana Yesu abaha umugisha abakeneye gushima mwese mwandike udupapuro ejo uzabona uzagenda ukamuhereza ati njyanira nanjye numbona uzakampe izina ry'imana ibashyire hejuru kuko ejo ari ugusoza amasengesho muze harya ni mukanya muze mukenyeye mwambaye ikositimu mwambaye karuvate iyo myenda mwarindirije icyumweru nta munsi utaba mukuru muze mukeye abandi muzinduke mujye kwiyogoshesha mwisiga utuvuta muze mukayangana tubwire imana ngo wite turaje twari tumaze iminsi twicaranye twaraje kugusura dusezerere dutahe ubundi vumbi ritumuke mbese nanjye ndaza gutuma karuvate mu isoko ntigeze nambara nzi imbere y'imana avuga ntuwite ndaje ariko ndirinda kurega gatuza nk'umusore uvuye kubonera umutindi ubundi nzi imana nitare samu mu byo twafatikanyijemo turabashimiye mwese mwese I love you igitondo cyiza